Umva ntabwo rero niba turuganira aha ngaha oya gerageze kubyumva. So anyway hano hari communique ingezeho nshaka kugira ngo murebe nani asimugabo arya yitwa nde. Zamuka, zamuka hano gato yanguhe ijambo Jackson. Jackson zamuka hano. Zamuka hano ni wabona 3 minutes uzamuke hano. Communique kanze nyikore kanyikore kanyikumanze nyipostinge hano. Reka nyishyire hano abantu muyirebe ibingibi n'ibiri kuba ni amakuru ariko muze muyirebe. So Jackson niba uri muri space can you come over wazamuka hano ukagira ikintu dusobanurira kuri iri tangazo niba uhari. Twakomeza. So nani minister ibingibi nitubivuga turabivuga dushyize amanga urimo kunyumva uwumva ko iyi space mubangamiye kuko ari kuvugirwamo ibintu by'amoko ubwo aciyeho agenda ubwo ntimureba ariko twebwe bari kutwicara babica my friend bakora details banasema tuwe kila mutusi ntibabivuga mwumva se ntibabica bakabica ntibatwice batwica mu izina ry'abanyarwanda cyangwa bagitwa batwica mu izina ry'abatutsi none mwebwe erega mwebwe mugeze muri 80 twe turi mwebwe mugeze my friend mwebwe mugeze muri highway iyo politike no kubigenza ariko people they are dying kubera ari abatutsi. So kubivuga rero batwice turi abatutsi duhishe kuvuga abo kwica abo twica turi bo reka da ntabwo ibyo ngibyo ariko bimeze. Iyo politiki ya ndi umunyarwanda turaba twishyize hanze tuzayigira twamaze kugera twamaze kwambuka turi tugeze Kicukiro but for now tukiri ikirorirwe tukiri Mushaki tukiri Ingungu tukiri Karuba tukiri Rucuro ijambo gahunda nuko imeze tuzajya tubikoresha uko munyarwanda uri ahangaha mwebwe mwabaze kugera kure muri abanyarwanda gahunda ni ndi umunyarwanda twebwe hari abari kutwica kubera turi abatutsi birumvikana ibyo bintu biri kubacengera mukabyumva. So mwebwe mwamaze gucengera rero ahubwo izo preach zo kumva ko ndi umunyarwanda ngiye nk'umuntu nayemera reka ahubwo mbabwire muze mudufashe muze munabwirize munerekane ikibi cyo cyayo moko hanyuma noneho munatwereke ikiza cyandi umunyarwanda maybe cyabatura bara bari kuzwica kubera turi abatutsi ariko twebwe ntabwo none twa tuzitwa nde turi umukongomani kandi batwica turi abatutsi baduhora ko turi abatutsi. So mugerageze kubyumva rero nico tuvuga kuri space ikambo ku mupaka ikambo ku mupaka ikagenda inafika fazi kwenye bana wa mutusi je wa poa yake mujye mugerageza kutwumva twihuta reka mfate abandi bantu kiza wari utarasoza fata in minute concluding hanyuma noneho dokomeze twihuta tureze tuviwe abo twiruka nkatunyaruka none se kaze nkobaze kankobaze CNDD-FDD niko ni uyu munsi cyakigarasha none se generali Kabusenge kuzi kuri ikipinga kuzi ko we uri umwe na ntuza ndaguha ijambo guta ariko ndaza kuri guha uvugwa ibintu bitandukanye ngutumure urabizi nuko bimeze kiza ya mbere hanyuma Kabusenge akurikire avuge ubupozompo ibishanga twagiye kiza ya njyewe nashaka kuvuga ko gusabe yabikomojeho nashaka kuvuga ko bishobotse hazabaho ikintu kimeze nka Somaliland cyangwa South Sudan muri Congo navuga ngo still ibi bintu bishobora kuzagumaho abantu bagahora baganira ariko intambara ibaye nk'iya South Sudan cyangwa Somaliland byazatanga umusaruro. Urakoze cyane ukabuzanya pa balkanisation urakasa mutwe aha General Kabusenge ya urakoze gatufata ndagushimiye kandi nkunda kutanga umwanya ku bantu bose usimo sindaza mvuga ibitandukanye naje nshaka kwintambara ibo nakuze numva baza bavuga ngo ngusambana mu rugo rw'umupfakazi ngo kahabyara umuhungu uzakwitanga abo nyine ndatekereza ko dufite abana bavutse mu ishavu n'agahinda tumaze imyaka hafi nka 30 kandi mwumvishe ubushize hari umuntu mukuru wavuze ngo yitifuza ko intambara zishira urabona nje kugira ngo wo gusurira nawe umusurire rwose ndifuza ko yaba ahari wenda umuzi w'izi ntambara tumaze imyaka 30 nibwo woshira tukawurandura nawe tukagira amahoro nk'abandi bose. Murakoze. Ntabwo ngusobanukiwe ariko nyine ubwo nuko ukumva ko kuba iyi ntambara niba wowe urumva ko yaba mu buhe buryo ariko ngufitiye message hano hari umuntu wambwiye ngo ninkubona nze kukunyuzaho iyi message ndashaka kugira ngo iyi message uyumve mbere y'uko ugenda kuko irakureba kandi ikareba n'abandi nkawe. Iyi message iragira itya iti okay what is a second anatanda itarafunguka ngo ize kuko iyi message ndashaka kugira ngo yumve iraza gufata umwanya utari muto
kandi utari na munini ariko ndashaka buri muntu wese urahangaha atega matwi koko ahangaha biraza iyi message ndashaka kuyigendera buri wese uraha muze kuyihangana koko iyo turi kuvuga kuri ibi bintu cyangwa twageze muri ibi bintu biba bitandukanye na spaces zindi dukora ndashaka buri wese iyi message igende igere kuri buri wese ariko natanda reka manze nshyire iyi message no ku bantu bavuga français ndaza gusaba bwana Rukaka aze kumfasha gusoma iyi message iri mu gifaransa kandi mbasabe iki nicyo izi platform zibereyeho mumbabarire iyi muyisharinge igera ahantu hose hano urgent hano ubwicanyi tubukumire butaraba hari amakuru avuga ko abantu bangiye mu mujyi wa Goma aya masaha bashobora kwicwa muze gusoma iyo message nyikize hejuru hanyuma noneho ndababwiza ukuri ko ibyabaye mbere ntibizongera kuba ukundi tuzahaguruka so anatanda reka mfate umuntu bita Kingdom mbere yu ariko Kingdom yaje nyuma ya Hamza Hamza afata ijambo hanyuma noneho tujye kwa Kingdom twihuta Rukaka ndaza gukenera mu kanya kugira ngo umfashe gusoma iyi message twagiye Hamza irera Hamza ntabwo hari Kingdom ufata ijambo muraho Godfather imishikirano wenda baza akantu mbere yo kongera comment yanjye numva guriho uvuga imishikirano n'imishikirano iri he yateguwe hehe igenda guteye abantu oya komeza ntabwo twa sizirimo ushobora kuba waje ukererewe twavugaga ko bishoboka ntabwo twavuze ko ari imishikirano ariko twavugaga bizaba bibabaje iyi ntambara iyi mishyikirano iramutse ibaye ariko tukavuga ati uko bigaragara uyu munsi ni intambara y'amagambo according ku magambo amazwe iminsi kwavuga n'abari abaperezida babiri yewe n'amagambo yavuzwe na His Excellency Perezida w'u Rwanda biragaragara ko cyangwa nibigaragarira amaso ko ni already ni intambara y'amagambo eske iyi ntambara y'amagambo twibazaga iyi ntambara y'amagambo iratuganisha he cyangwa iraganisha ibi bintu yadutangiye ingero kuri ku ntambara y'amagambo yabanje hagati ya Ukraine n'Uburusiya nuko byaje kwenda ingapu habayeho kurasana cyangwa ibyugu kigatera ikindi so turavuga tuti eske birashoboka ko iyi ntambara y'amagambo imaze gufata urundi rwego bishobora kurangira ikarangirira mu biganiro cyangwa bizareka kurangira mu biganiro habeho intambara aho ngaho twavuye turavuga tuti ngiye mpita tanga saidi yanjye ndavuga nti ngiyewe ku ruhande rwanjye intambara birangiriye mu biganiro byaba ari akaga kuko hari ba victime bamaze kurenga ibiganiro bicwa kandi izi ntambara iyo byagenze gutya si ubwa mbere ibyo biganiro byaba bibaye kandi buri uko ibiganiro bibaye birenze amaso ikibazo nyamukuru ibiganiro bikaba koze ikibagirwa n'impamvu y'abapfa cyangwa impamvu yakoze yara muri Congo bakabirenza ibiganiro n'abagiye muri ibyo biganiro icyo kibazo ntikigaragare mu biganiro bigiye kuganirwaho ugasanga ikibazo kigumyeho iteka n'iteka tubona igisubizo cy'ibibazo byacu so ngayo nguko wakomeza ntabwo twavuze ko ari ibiganiro bigiye kuba twese tuba muri presidence duhagarariye hano ya mbere ufata ijambo ubangutse ariko unyemereye wavuga amaze guhereza ubu butumwa abantu bakiranga hari icyo byabigutwaye go ahead kabusenge urahari ubu butumwa burakureba ndashaka kugira ngo buri wese atege amatwi yumve iyi mpuruza cyangwa iyi ntabaza hanyuma bwana Rukaka uri gusoma iyo message uyimetrize hanyuma mukanyura uri dusomera kuri muri France ariko ndashaka kugira ngo umuntu wese urangaha iyi message irakureba ntabwo ugomba kuba ufite inkomoko muri karere ka Congo iyi message irakureba uwo uri we wese maberi yonkeje abana bahungu b'abanyamurenge yari ikumye ibero byabakikiye byarizinze bahungu b'abanyamurenge mwe muri he agahinda kabaye kenshi agasuzuguro kageze ku musozo w'umutima twababyaye tuzi ko muzaturera twababyaye tuzi ko muzodukuraho igisuzuguriro twababyaye tuzi ko tutazokorwa ku matama muhari ariko mubigize ubusa mubihindiye ubusa munaniwe kumara ababyeyi banyu bababyaye agahinda amabere yabonkeje yikumye inshuro zibaye nishi dusuzugurwa inshuro zibaye nishi dukogwa ku matama inshuro zibaye nishi twicwa urupfu rubi
umwana w'umunyamurenge karakubitwa agaterwa amabuye nk'imbwa dufite abahungu buzwi imisozi banyamurenge mwe bahungu bacu mwe mfura zacu muri hehe bana bacu mwe bagabo bacu mwe muri he mutabona ibitubaho senga ni byiza birababereye gusirimba ni byiza birababereye amakorari n'ama ministeri ni meza birababereye ariko mukabikora mu gihe cyazo igihe kitari cyazo mukabanza mukabihagarika kuki mumanura ingunga zanyu kuki mumanura inanga zanyu kubisebe bya bingana gutya kuki mucurangira hejuru y'ibi bisebe kuki mucurangira hejuru y'amacandwe ducirwa mu kanwa muri hehe bana bacu mwe muri hehe mudafite agahinda muri hehe ababyeyi babazaye ababyeyi barayijoro babikanira ababyeyi bagiye kugisa amabere yabunkije yari kumye muri hehe bana bacu mwadutabaye mwadukuye gisuzuguriro aho jeje imitima abasore bacu beza mwe mwamanitse izo nanga igihe kazagera mukabona kuzimanura mwamanitse izo nanga mwamanitse izo za minisiteri igihe kikazagera mukazimanura mukazicurangira muri gakondo mukikuraho igisuzuguriro ese reka mbaze twebwe ntituzi gutwika aba twebwe ntituzi gutera amabuye agahayo kabarangaga n'ishaka ryabaranga ryagiye hehe agahayo karangaga abanyamurenge n'ishaka ryabarangaga ryagiye hehe ni mumanika iranga iki nico gihe cyo kwikuraho agasuzuguro iki nico gihe cyo kwibohora iki nico gihe cyo kumara ababyeyi banyu agahinda abasaza ko baratemagurwa abasore umusirikare w'igihugu wakoreye igihugu inshuro zirenga zibiri zitatu zine zitanu icumi bibaye nka cya gihe muri 96 kandi bari kuba bahamba mu myobo bagatemagura bakazabakurura ku mamodoka ubu ngubu kandi icyo gihe tugezeho turababaye tubuze uko tubigira dutanze pole ku munyamurenge wese dutanze pole ku muryango w'uyu muvandimwe dutanze pole ku babyeyi babyaye ariko abana bacu bakaba bananiwe kuturamira bakaba bamanuye inanga igihe kitari cyo kuzimanura igihe bari kuzimanika bagakora bakikuraho igisuzugurira igihe cyazogera bakazimanura ntabwo tuzabona amahoro tukimanuye inanga igihe kitari cyazo dufite abahungu benshi basore beza b'imurenge benshi bari kutukuraho akasuzuguro mayibobo ko zirasimbira ku musirikare w'igihugu nimumara muje aho ngaho muvuge ngo ni umubyeyi wanyu imana ibahe kubyumva cyane dufite abana buzuye amapurizo bazirikwa baremwe n'abatutsi ababyeyi bari mu gukandagira muri gakondo yabo aho iminyonyo yabo iri gusura basaza babo base na ba nyina bakurizwa indege bakajyanwa Kinshasa umusirikare wacu ukorera igihugu cyiwe Kongo ni igihugu cyacu tudashobora gucakamo ubwenegihugu ni igihugu cyacu ntituba tugisabamo ubwenegihugu cy'abasogokuru n'abasogokuruza umusirikare wakorera igihugu cyiwe agatwikwa mayibobo utambaye n'urukweto wari kubita umuhungu w'umunyamurenge kugeza aho bamwambika ikintu kamizo we baramuriye tubibona uyu nawe bamukubise batangiye gushyiraho ipini ngo barye bahungu bacu mwe banyamurenge mwe bahungu beza b'imurenge mwe muri hehe mutabibona icyo duha natwe ababyeyi banyu tukagira amaso nk'ayanyu tutubibone icyo duha ntitubone ibitubaho kandi twarabyaye twarikaniriye nk'abandi babyeyi bose mwahagurutse mukavuga ngo nyina wundi nawe yabyaye umuhungu mwatwitse namwe byibura mugatwika nk'ababiri batatu natwe imitima ikaruhuka kuki twebwe tudatwika ngo twikureho igisuzuguro kuki twebwe tudahora ba
ese harya ngo n'ubukristo bwinshi tugira muze kunsobanura ese harya ngo n'ugukunda iki cyane twebwe dufite abo twatwika batwegereye bari uruhande rwacu n'ab'imitima yabo ikababara twebwe ntitwobarya ariko tukabatwika natwe tugira umuriro icyo duha amaso yacu natwe ababyeyi banyu ntabone kiri mu kutubabaza ni uko twebwe turi mu kubona ariko mwebwe ntitabona irababaje yo kuva mbonye urupfu dejo bundi ejo nananiwe kuvuga nananiwe kwandika nananiwe no kwireba mu mara ahinda ari kenshi umugambi wacuzwe mu mutusi arimbukwe umwana w'umututsi usa n'ubusa ufite uburanga utagira ingano ngore ko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirato ngore ko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirato n'amayibo bitambaye idafite n'umwenda umeshe uriho amayibo wo kuko ni ukubita umwana w'umunyamurenge w'umusore bakamuhambika itini ngo bamutwike bamurye amayibo mu mayibo bidafite n'ikirato agahayo kayo kagiyemo abahungu umwe uko twari tuzi ko turi mu kubyara intwari uko twari tuzi ko twabyaye intwari ubutwari bwanyu bwagiye abana bacu umwe ubutwari bw'abatutsi bwagiye mwadutabaye mwadukuye hafi agasuzuguriro uko twari tuzi ko abatutsi ku isi mbwira ishaka kandi muri abanyagahayo kenshi udashobora gusuzugurwa n'amayibobo bikaba bigeze mayibobo udafite urukweto ngo karasimbire umwana w'umututsi mu nda agahayo kagiye agahayo kanyu kagiye heme uzasobanurira iki kintu ni mu kukibazaho cyangwa amaso yanje azabona uko yabanda atazabona batutsi mwe batutsi kazi banyamurenge beza mwe intwari zacu murihe ntwari mwe murihe we muri hamwe mwadukuyeho akagasuzuguriro ibisa byanyu twarayeho ijoro ry'ubusa kuko tutabyaye intwari kuko ubutwari bwanyu mwabwicaye kuko ubutwari bwanyu mwabuhambye mwahamburiye ubwo butwari bwabarangaga n'ubumwe n'ishaka mwagiraga byibura mukazadutwikira nk'ababiri natwe tukaruhuka imana ikomeze imitima y'abantu bose bafite agahinda nk'ako mfite mutwigira agahinda ukabura kugira ntacyo bimaze birababaje kandi birababaje mwamanuye inanga gihe kitari cyaso iki ntabwo ari igihe cy'inanga dufite abahungu benshi buzuye ibihugu by'abazungu biragasimbwa kwitwa impunzi mu gihugu cyacu waba dutwika dufite abahungu benshi buzuye ibihugu by'ibibanyi biri muri afurika n'abakobwa bagifite imbaraga zo kwirwa ku misozi ese kubera ko abahungu iyo bagenda abakobwa bagasigara nk'abakobwa mwe niki gituma mudashobora kugenda ngo mutabare nimba twarabyaye abahungu badafite ishaka kuko imwe abakobwa mwe mudashobora kugira ishaka muri intwari kazi mworwana mworamira abazeyi mutumara akagahinda mugende mufatikanye n'abasaza banyu abakeya bagifite ishaka bagifite n'agahayo twari tuzi ko turangwa n'agahayo ariko byahindutse ubusa ubu dusigaye turangwa no gukandagirwa mu ijosi bakadushinja kiko ndabiza benshi you still here muracyahari cyangwa mwaciyeho murahari muranisikia très bien iyi ni message ndabona message uwo ni ndufunguye mike ye cyiza kandi imiti ya mike so ntekereza ko iyi message iri clear iyi message mu biganiro byo tuba dukora byerekeranye n'ibibazo byacu nzajya nyishyiraho so I will use it as soon as I can buri gihe nzajya nkora iyi space nkingi zizajya itambuka so kingdom wafata ijambo hanyuma ariko dufite itangazo ryihutirwa nashaka kugira ngo rukaka adusomere abantu bakiri ahangaha ngiryo riri kuri dashboard ariko n'abasoma france muze murisome hari icyo bitwaye abanje kurisoma
Nta kibazo. Urakoze cyane. Rukaka. Yambere. Okay. Reka ndisome na narisomye ariko ndisome disobanura cyangwa ndisome ryose mu magambo. Ndisome ryose kugira ngo wumve igifaransa baryumva nyuma noneze kuri sobanura nyuma. Okay, merci. Muranyumva neza I think. Okay, aravuga ngo urgent urgent. Cher peuple congolais, population du Nord Kivu en particulier, président de la société civile à Goma, jeunesse de Kieshero et Himbi, bonjour. Nous vous rappelons d'être très vigilants suite à ce camp de déplacés qui se trouve dans le quartier Kieshero, derrière l'hôtel Caribou, rempli de plus de 1000 personnes rwandaises qui se réfugient derrière l'hôtel Caribou. Tous sont des Rwandais et non Hutu. Ok. Derrière l'hôtel Caribou, rempli de plus de 1000 personnes rwandaises qui se réfugient derrière l'hôtel Caribou, tous sont des Rwandais et non Hutu. Cette clôture est sécurisée par des policiers rwandais. La question que l'on se pose est, surpasse quoi les autres déplacés qui se trouvent à Nyiragongo, Mugunga, Sake et Bulengo? Pourquoi les autres déplacés se sont pas sécurisés, sauf eux? Nous, jeunesse de Goma, si le gouvernement n'arrive pas à le mélanger avec les autres, elle est questionnée par rapport à leur origine. Nous allons blurer ce cas plus vite possible. Honorable Nzangi, Bwanabua, Munyomo et Furuguta, voici un autre cas à résoudre. Pourquoi les Rwandais veulent entrer chez nous comme ils veulent alors qu'au Rwanda, c'est le contraire. Partagez pour préserver le Congo. Préservez le Congo. Si vous êtes Congolais, d'air et de mer. Nahimbi muraho ubwo ni quartier Himbi na urubyiruko rwo muri Himbi na Keshero niyo babyanze babati muraho babwiraga gouvernement ya Congo cyane cyane societe civile y'Igoma ngo turabibutsa ko mugomba kuba maso bitewe n'iyi nkambi iri inyuma iri quartier Keshero aho bita inyuma ya Hotel Caribou yuzuyemo abantu igihumbi b'abanyarwanda bahungiye ngo abo bose n'abanyarwanda sinabahutu ntabwo ari abahutu n'abatutsi urwo rupangu rukandi rucungirwa umutekano n'abapolisi b'abanyarwanda ikibazo twibaza bo basumbye iki izindi mpunzi ziri Nyiragongo izindi ziri kumugunga Sake cyangwa Burengo kubera iki izindi mpunzi zidafatirwa zidacungirwa umutekano usibye bo kwebwe urubyiruko rw'Igoma niba guverinoma ya Congo niba guverinoma itabashije kuzivanga n'izindi mpunzi zose ho ziri ikanazibaza inkomoko yabo donc se questionner niho ni nka interrogatoire questionner par rapport à l'origine inkomoko yabo twebwe turatwikiyo nkambi mu buryo bwihuse cyane Neno avati honorable Nzangi ariwo avuga ngo umudepite witwa Nzangi muramuzi undi witwa Bwanabua undi witwa Munyomo n'uwo bita Furuguta abari kwabye ati dore ngindi no nongi ngikiti cyose cyo kwitabgaho ubwo avati bakiba cyazira mpunzi kubera iki abanyarwanda binjira iwacu ko bashaka nyamari wawe bidashoboka ngo no buno tumwe bwose mu buhuze niba ngo mu butange bugere hose niba uri umukongomani uvuka uri kuri sona nyoko muri abakongomani buri butumwa bugereho aho bushoboka
urakoze ngo dufata nibyo ngibyo mu magambo make. Mwumvise ko ari batwike ngaho rero noneho mwamwe banyarwanda mwe ubu ngubu rero minacunga niho noneho ukuntu mugiye kugira aba ngaba bagiye kubatwika bari kubashinja ko bari kwindwa n'abapolisi b'u Rwanda si muri kubyumva so hakurya rero hari abantu bari gupfa mu izina ry'abanyarwanda dodo ntimuryame zankwe twende kwabwira mutagomba gukuramo ntimuzukure mutekereza ko nawe message muri kuyumva minister wabyumvise message message wabyumvise ngibyo aho hejuru niryo tangazo ryabaje kugira kwantu so itangazo ryaje ngiryo mwo gacwa mwe mukoreshejwe iryanyu ntimwemere ko aba bantu babatwikiraho iyo nkambi kingdom je vous écoute kandi nawe unadusengere dore ni nkayo yose tombe Godfather kuvuga biragoye kubona amagambo kuvuga chaque fois iyo umuntu yumvise iyo audio y'uyu mubyeyi gusaza no gusahurwa biba biteye isoni yo ubwira ikimwaro ukabura aho kwirwa kumva warigita isi ikakumira kumva umubyeyi yari atakira batoya atabaza wishakamo imbaraga we hari ukabona uko wenda ntazi ubifite biragoye no kubona comment yo kuvuga mu by'ukuri mu mwanya nk'uyu ariko nibaza uko igihe kirageze sister igihe kirageze aho bagashaka buhake bagabuye Afrika ku nyungu zabo bayigabura kugira ngo izahoremo amacakubiri izi nzangano z'amoko zirakuzwa bamwe bazuririraho ndetse bumva ko ari turufu ya politiki yo gukoreshwa nibaza uko kiriya gihugu bakigabuye kuriya abantu hageze ko abantu bagomba guhaguruka njyewe njya mbyita yuko iyi ni umukino wa finali nyuma y'aha ngaha ibintu bigomba gusobanuka ibintu bya wavugaga bya diplomasi ibi ntabwo ari ibintu bikiri muri diplomasi kuko ni ideoloji ikomeye abantu bagomba guhaguruka bakayirwanya ndetse bakigenga ku mahoro bahisemo ku butaka bwabo basekuruza niyo nzira yonyine ihari ubu tugeze mu gihe yuko abafite imbaraga bagomba kurwanira kubaho kwabo kw'imyaka yose isigaye nabo bazabyara ibi bintu bigomba guhagarara nta negotiation nta bishikirano iyi intambara igomba kurangizwa abantu bashatse amahoro yo kubaho kwabo kurwanira kubaho kwabo kuko nibidakorwa abashaka kubarimbura cyangwa bashaka kuturimbura burundu inkota bamaze kwityaza ngo bategereje ifirimbi imwe gusa kugira ngo babishe mu bikorwa rero ni umukino wa finale mu ntege nke uwo ari wese agisigaranye agomba guhaguruka akarwana umwijima n'umwijima uteye muri iki gihe iriya rero Congo ni kibuga niho umukino niho urubona zose biriho bijya gutegurirwa nibakenyere nibashoze niho bizatunganira hariya rero nta bintu byinshi mfite kuvuga ndashaka kuvuga uko ubu niwo mukino wa nyuma ntabwo ari umuntu kuba ngo ngewe nturuka muri aka karere ni muri iyi misozi naha no ntabwo ibyo bikiriho uko ibitekereza gutyo aracyari mu myaka 30-40 yashize uyu ni ukurwana kubaho kwawe utareba ngo nkumva ahangaha kuko ahariho hose bazahagusanga kuko umugambi ni ukugira ngo bakumareho bakurimbure n'abawe
kugeza no kubana bawe. Ntabwo twebwe rero umugambi wo kuba ngo harugira ubarwanya ushaka kugira abarimbura ni umugambi wo kwirwanaho kubaho kirwana nutirwanaho urashira kuko ushaka kukumara inkota yamaze kwityaza kandi ariteguye. Nico nabwira rero abato umve iryo jwi ryo muvyeyi. Ntabwo kera nta nubwo twategerezaga iryo jwi umutima wumvaga hari umuriro uriho waka ukumva utasinzira. Iyo ndyumvise nyambura ibitotsi. Murakoze kandi igihe ni iki giki. Godfather narangije nta bintu byinshi afite. Isuku mwire mbashaka. Hey, I know. Mwihangane. Umva mwababaye. Abantu bari kumbwira ngo kundi kwirakwiza message. No, nagira ngo nyishyire hano message muyirebe, muyumve. None se njyewe nijye wanditse iki gifaransa nashaka kugira ngo muyirebe, ni muri rwo kugira ngo nashaka kugira ngo abantu bayirebe, ntabwo nashaka kugira ngo abantu none se njyewe ndi kuyisakaza. Nashaka kugira ngo muyirebe, muyisome, muyirebe, muyumve. Hanyuma noneho ndayishyira mu bundi buryo, ndayishyira mu yindi context kugira ngo ibashe kugira. Sinza muri kubyumva. Hanyuma ninde uri next? Ninde wundi ushaka kugira ica gamba? Hamza wagarutse? Hamza ryo ntabwo uri ntuza. Hamza nagarutse, nari mfite ibibazo bya internet yanje, ndibaza ko ubu bimeze neza. Reka bo mpoze abanyamurenge, iri jambo ry'umu mama naje muri sosiyo ndaryumvise rintera agahinda. Mugabo nuko nta gishasha kiba kirimo kuri jewe, kuko byinshi mba nasanzwe nzi ko byateguwe kuva kera tubikurikirana, abantu basemerera, abamwe badashaka kubyumva. Ariko ubu abantu ndibaza bo tuva hamwe baratanguye kubibona, barazi intwaro twaronse mu Burundi yariyo n'icayizanye, icatumye abantu bapinga iyi manda ya gatatu. Umugambi wari uhari w'iyi manda ya gatatu byari ibi bintu byose biri kubirategurwa muri Congo, kuko hari kwarategurwa n'imbonerakure nyinshi. Ejo bundi rero araje arabyivugiye umwenye n'umwe umuperezida w'igihugu cya ari muri Congo, umuperezida wacu w'i Burundi. Nta muntu yoshidikanya ko afise ubucuti bwa hafi, afise imikoranire ya hafi n'interahamwe. Za nterahamwe zahora zinjira mu Burundi, ubu abantu barabona icyo zaba zije gukora. Rusansuma zakozwe, amazu yanditswe, iki agatotezo kabayeho ku bantu benshi, ubu abantu barakomprena niyihe ntwaro dufise mu Burundi. So ijambo ry'ine nashaka kuvuga bijanye n'ibi Muzehe yavuze, bijanye n'ibipurizo abantu ubona batumbaganye. Swatse iyo umuntu atumbaganye nuko haba ari ibyo yariye, nayo nimba ari igipurizo Muzehe nuko atashatse kuvuga, haba hariho umuntu yagipurije kugira kibyimbe kigiremo uwo mwuka. Uko Muzehe avuga ati nubwo baba babipurije ariko biroroshe gupfumura, nubwo wakoresha agashinge gatoyi wabipfumura, nta kintu kiba kirimo, biba birimo ubusa. So rero Muzehe kuba yavuze ijambo nka ririya, intambara arayizi, nta muntu muri twebwe yomwigisha intambara kuko yarazibayemo, ya ubuzima bwiwe presque yabo bwose yabumaze ari mu ntambara, ariko araharanira kubaho kwiwe. N'aba bantu tuvuga ati ngo bashaka kumugaba ko ibitero bariko baritegura, arazi imbaraga zabo aho zigera n'aho zigarukira. Ni nayo mpamvu yabwiye abanyarwanda ati mugende mujyame musinzire, nuko azi ububasha bwo yibitse ko n'ububasha bariya abantu bafise bashoboye iki. Muzehe agwanira ukuri, ukubaho kwacu nta muntu azotugenera kubaho, sibo mana. Imana niyo yadushize abantu kuri iyi si, ni nayo izi umunsi abantu bazovira kuri iyi si. Nabo bategura bo bavuga ati bazoba mu bihugu nkuko barafise ideoloji yavuga ati hariho ikintu bitaga iwacu la République du Soleil. La République du Soleil
muri programme politique yabo nuko baba mu gihugu kitazorangwamo n'umututsi numwe. Ibyo barabizemeye babyigishijwe n'abazungu barabibumvisha kandi nayo mpamvu uguma wumva barega ngo muri kajya karere ingorane ninde ni Kagame. Umuntu wese azi yuko afite icyo gitekerezo iyo ideoloji yashitse mu bwonko bwiwe babona yuko Kagame ariwe ki ariwe obstacle. Ayo mpamvu baza kurega mu bazungu ngo atakarere ngo ikibazo dufise ninde ni Kagame. Nuko ariwe muntu umwe ashobora kuba yobabuza gushikana uwo mugambi wabo wo kubona iyo Republika di Soleil igihugu kizobamwo kitarangwamwo n'umututsi numwe. So abashaka rero gushika kuri iyo migambi no babwira ngo bashire birarura. Dushatse twona babwira bati aba bana b'abajene batoyi ntabyo bazi bavutse babona ibi bintu biriho barabihurumbiyemo barabigiyemo bazobakoresha mu kuja kwica abantu kandi barabonye urugero abise bapfuye bangaye n'abakoranye nabo bakoranye n'izi nterahamwe nta numwe byagiriye amahigwe bose bigikoreye imivumo mwoshaka notanga n'uturorero twinshi tw'abantu bihaye gukorana na FDR aho byabagezeje mu bihugu duhanye mbibe. Subwa mbere aba bantu bo muri yo muri FDR bakoze iyi genocide kwanza ni crime contre l'humanité bari bakabaye bagwanyijwe n'umuntu wari we wese kuri iyi si n'igihugu icyo cyose mugabo no munsi bafise ibihugu bibakira bikabafata nk'intwari bikabafata nk'abantu baba opoza ba politique. Crime uri umukriminele ntushobora kuyihinduramo revendication ya politique kanaho byigeze biba ariko muri kajya gace k'iwacu abakriminele baba genocidaire babihinduye ko ari politique babihindura ko ari parti politique ugasanga abantu biriwe ngaha ku maspace bariko barabavugira bamwe bantuza amaspace ya ba Rosemary na ba Ndobru Marara umuntu aragenda akabumviriza akavuga ati none finalement abakriminele ni ryari babayeho nk'abapolitisi ukarondera ikintu barevandika na kimwe ukakibura bashaka kubihindura nk'ishaka rya politique kandi ari umugwe w'abakriminele bagize crime contre l'humanité bokabaye bagira iki bagwanywa n'isi yose. Hama tukaca tuvuga ati nk'ibi bintu kuba bashushe biyumvamo imbaraga n'abahe bantu boba babafasha kubahaga ngo babashiremo uwo mwuka wo kuvyimba kwiyumvamo n'ikiriki barahari mu bihugu by'abazungu. Hariho abantu batifuza kweri sevire ko muri kajya karere karangwamo umututsi kuko bazi yuko bitoroha kudiringa nabo atari ba bantu fa kubwira icara hahaguruka badapfa guhubuka ariyo mpamvu ubona bivanga mu mapolitike yo hanze ugasanga amatora nk'ubu nk'abantu uzi bagize amakrime nk'aya ni gute ushobora kuwemerera ko bakseda bakaza kuri pouvoir. Dufise amasezerano basinye irusaka muri Zambia agwanya aya maforce negatif mugabo nta numwe yashize mu bikogwa abazungu barazungurutse aya maforce negatif twiretruva amaze gushika ku mapouvoir agiye ku butegetsi uno munsi gaba nka Tshisekedi amadiskuru yakoze niki aragaragaza ko agamije kwica abantu kandi ariko arabica muri Congo abantu bariko baragwanda kugira babeho existence yabo mugabo abantu bakamukomera amashi yatowe kandi yizize amatora nk'uyu wacu nawe ngende no mu Burundi nawe yarize amatora abantu baramukomera amashi kandi bakamwakira nk'umutegetsi. Jewe naravuze ati aba bantu basoma amategeko bayacuritse bazodutwara baducuritse ari ndabyo by'ibi turiko turabona mugabo barashigikiwe kuba bashigikiwe rero bo rero ntibakoresha ubwenge uwo muzungu ntazoza kugwana uru rugamba uwo muzungu aragupacikamo amajambo wowe ukacugenda ukagwana na mwene wanyu uzosigararira cyangwa uzohatakariza ubuzima ni wewe na bene wanyu nta muzungu azoza ngaha muri izi ntambara kandi babimenye ko ntituteze gukurera amaboko ngo abantu baze bamwe abandi iyi myaka tumaze irenze 60 iyi ideoloji yaraje muri kajya karere sinizera yuko ubu tuzokomeza kandi ngo tuze tubirage abana bacu aho bigeze naho abantu boja muri tele
ubadutsinze tumanika amaboko tuvuga ati ego ni mudutware nkuko mushaka mugabo nabo nibatsindwa bazomanika amaboko kandi ndashaka ko bizababera isomo tuzobane twubahana badufate nk'abantu nabo tubafate nk'abantu twese tubane twiyumvira kazoza iyi si twese tufise ico twaje kwimara ko hari iki Imana yadutumiye kuza gukora kuri iyi si muganti yadutumye ngo kuza tumarane nk'isenene abantu bategereje kuja kubaga baruza ahantu hamwe iki ciyumviro ndifuza ko coshika mu bana babajene b'ubu bwoko ariko burabweshwa biyumva ko ari ba rubanda nyamwishi izi ntambara bo ni baba batazizi hari abazibonye bazizi tuzi ibyiza byazo n'ibibi byazo turanifuza ntihagire n'umuntu azona dusubiza muri izi ntambara bavyumve bavyumve ko dukeneye kubaho mu mahoro twitezanye imbere dutere imbere nk'abandi bazungu boko batubesha abazungu bakabana bumvikana amoko atandukanye ushobora kuja muri Amerika ugahasanga hahuriyemo abantu ubwoko butagira uko bungana kandi bakubaka ibihugu bagatera imbere uno munsi ukumva ngo igihugu gikomeye mugabo wewe mwene wanyu musangiye ibibi n'ibyiza musangiye iryo zuba rya Afurika musangiye iryo nzara yo muri Afurika ukumva yuko wafata imipanga ukagenda ugatemagura si wowe wamuremye ukiyumvisha wowe yuko umwe ari wenyine n'igihugu atari ubundi n'umuzanano ubundi yaje ava hanze bamwe n'abenegihugu abandi abatari abenegihugu bo nabatse n'abanyamahanga ari navyo bibaviramo kuja kubatema no kubacisha mu nzuzi ngo basubire iyo baturutse muri nira izi ni politiki zishaje cyane ukabona umuntu w'umuperezida aragiye imbere y'abantu yabaje ngo tugiye gufasha urwaruka rw'ikindi gihugu ngo kwibohora mu gihe urwaruka rwiwe ariko ararubwira kuja korora imisiba n'inkuze n'udukwavu nibishoza concluding dufate nabandi so okay cyane ubwo dufaza kuba wakoze kumpa iri jambo nashaka kuvuga abantu ati uyu n'umwanya duhaguruke abadashoboye kuja ku rugamba tugire ngaha ku space dutange message y'amahoro dushire hamwe twereka batumwe n'abazungu ko ibi bintu bitagishobotse muri iyi myaka tugezemo murakoze mugire umunsi mwiza Merci beaucoup Hamza nje nta kintu kinshimisha iyo bigeze aha abantu bakaza bafite bavuye ahantu hatandukanye abavuye Burundi tukaba dufite nk'abantu batemera iya ideology mbi cyangwa ubuheza ngo ni cyangwa iki ibi bintu bimeze uko nguko byo kwica abantu ngira ngo space yabaye ejo bundi yabaye muri France ariko kibazo cyacu mwese kwa mwize nabi ko nta wumva France ejo bundi twakoze space yari muri France twatumiye abanyamategeko bavuye Kinshasa mwarabyumvishe baranabakinwa n'abantu bari Kinshasa ariko batera utwatsi ibi bintu cyangwa iyi gahunda yo gufata abantu bakabahora bo bari bo bakabica abantu mwakurikiye space mwarayumvishe baranabazayirwa nimvuga abazayirwa n'abakinwa cyangwa n'abantu badafite n'inkomoko muri Est Congo bo muri za Kinshasa mwarabyumvishe mwarababonye mwabonye n'amazina yabo barajanga ha message mwatanze mwarayumvishe dufite ba Hamza bavi Burundi ariko batera utwatsi ibi bintu ni ideology yo gufata abantu bakabacura bufuri na buhoro kuko umuntu kuba adasana ubyingi byo bibihindukitse cyako buryo apfa so ibyo ngibyo murabibona nabandi ntekereza ko hazaza nabandi bavuye ni impande zose zitandukanye ndifuza ko hazaza abantu bose bo mu karere hakabaho space zitari abantu bavuga ururimi gusa tukaje dukora space zitandukanye ejo bundi habaye igifaransa ntegeza hazaba n'ibi byongereza n'izindi ndimi na Tanzania tuzagenda dukandi iyo tubabaze impamvu n'iki n'iki babyumva bate so ntekereza ko iyi ni cause cyangwa ni ikintu kigomba kwamaganwa n'akarere kose muri rusange ntibize ntibi bintu by'abantu babiri cyangwa batatu hariya hamwe sibyo kuko izi ni ingaruka zizagera no mu karere so ntekereza ko izi spaces zizahoraho ariko ndagira ngo spaces zihindure concept zakorwagamo zo kumva ko twirirwa tuvuga hagati yacu mureke tukwagure so I'm happy kuba nshobora kubona abantu bavuye i Burundi bakaza ngira ngo muhora mwumva uyu mumama wari we anyoherereza ama audio nkaye bakinira uyu bita Rosa yari umudepite mu nteko y'i Burundi yamagana ibi bintu akavuga ati ntabwo ibintu bikwiye n'abandi so ntekereza ko iyi ni koro ya buri wese wumva ko ibi bintu bidakwiye akabyamagana atarebye ahakomoka ntabwo ibi ngibi ari iby'abantu bavuga ikinyarwanda gusa no ntabwo ibyo bantu bavuga ikinyarwanda gusa muzi umudamu w'umunyakenya wasariye muri ibi bintu murabizi mu maspesi hano wamagana ibi bintu muze n'abazungu babyamagana so
ntekereza ko buri wese wumva ko umuntu akwiye kubaho nk'uko undi yabaho yakabaye uwa mbere mu kwamagana bino bintu. Aha, bien fait, il est là. MB. MB uranyumva? Yego nabaje. Nozo nza muri katifu ukaza ugahindura nijwi. Urimo kunyumva ufata ijambo. Mhm, neza Eric, urahari? MB ndabona ntabwo ahari. Godfather ndahari njyewe. Ubwo kaba undi waje nakatubwira ko ari umusoda. Ah, ya mbere. Ah, okay, Godfather mbanje kugushimira kubwa kuguye umwanya umaye ngo ngire icyo mvuga. Mu byukuri hari ikintu kimwe ngira ngo ngarukeho kandi nshaka yuko dusa nkaho duhereza umurongo. Ngende urubyiruko ariko hari context nshaka kuko kumvikanishamo ibintu. Nkurikije ibyo yaba Amza yavuze ya uyu watubwiye waturuka muri mu Burundi n'umuturanyi wacu ndetse na ya voice note wadukineye wa mubyeyi wahamagarira abana baturutse ku Nyamurenge guhagurukira bakarwanya biriya bintu by'amoko bihari. Ariko twebwe urubyiruko muri make unarebye usanga nizo nzangano abenshi kubera ko nta nizo tuzi gusa tuzibwirwa ziri hari inzangano zikiri mu babyeyi rimwe na rimwe usanga nyine urubyiruko ruhari ruzifite kubera ko rwazibwiwe cyangwa bamwe baragiye bazibeshwa nka gutya bagiye bahura ku mbuga nkoranyambaga nk'urugero mwabonye ejo bundi muri cya gihe umwe hano ku mbuga wagiye avuga ngo Rwanda ngo umukuru w'igihugu ngo muri 94 ngo yaragiye ngo ajya muri parike ya Nyungwe yica ngo inkende nganya mu birunga hejuru ngo yica ngo ingagi bakusanya amagufwa ngajyana ibintu nk'ibyo ngibyo biraho biri senseless kandi tuhoeva ugasanga hari umwe bamwe bazi ukuri ariko ntibashaka kugushyira hanze ndetse n'urwo rubyiruko ruri gukura wa mutima ya spirit wa mubyeyi yavugaga ntabwo bayibona nyine kubera yuko abo twege dufata nk'abarore models bacu wenda ababyeyi nabo bantu bakuru nibafata umwanya nibashaka gutanga ukuri hari ibintu byinshi bakiryamiye by'amateka araho ngaho ari innocence rero uyu mwana akuriye muri ubwo buzima agakura yumva yuko ibyo umubyeyi amubwiye akamubwira ati runaka siwe ntimugomba kuba bana iwabo n'abahutu nibishe abantu cyangwa se bariya n'abatutsi nka gutyo umwana akura n'icyo kintu kandi kuko umwana uko akuze hasi azamuka biramwafectinga kuri rwa rwego rw'uko usanga nawe hari imyanzuro imwe n'imwe agomba gufata itari myiza urubyiruko rero nduvugira kuko byagarutsweho na kare umukuru w'igihugu asa n'ubivuga kandi anabyemeza ko ari twe mbaraga z'igihugu ariko se imbaraga z'igihugu zihera hehe mentality yo kuvuga ngo uwo mwana w'umusore cyangwa umwana w'umukobwa arakura hehe inganzo yo kuba uwo mwuka wa gitwari yawugira nawe ku gitishye birava muri mwebwe birava mu bantu bakuru ndetse n'ababyeyi bacu ababyeyi bari hano kuri space banyumva ndetse n'abashobora kukumva iyi messages n'abandi dukomeza kugenda tuyitanga urubyiruko mu by'ukuri ni abantu bashobora kuba bafata imyanzuro iri quick iri rapid ariko myiza cyangwa n'imibi bitewe na ground bafatiyemo icyo kintu ndumva njyewe ibi bintu byo kuvuga ngo side ni nabonye abantu benshi batangira kuvuga badepana bashaka ku imposinga hari icyo kintu cyo kuba icya mbere cyo hari free hari yo freedom duhabwa nyine gutya kuba ngo igihugu ngo cyafunguye technology bifungura amarembo yuko imbuga nkoranyambaga zitangiye gukora ariko zirimo zirafectinga actually ugasanga hari n'inzangano twebwe turimo turaspreadinga dushira mu bantu ndetse zituma zinasembura na ba bandi bari hakurya mu gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero icyo mvuga ndashishikariza urubyiruko gukoresha imbuga first of all nkoranyambaga neza niba ari message yawe ntiwumve yuko ubwawe icyo kintu cy'urwango kuki wakiremamo ariko ubundi kintu cy'urwango ukumva yuko uri muri Kongo ariko ukumva. Okay, ikibazo kiri kubera muri Kongo ugifiteho notion cyangwa ikibazo kibera mu burasirazuba bwa Kongo hari ikintu kiziho?
yego yego ndakizi mba mfiteho notion eh nari nje bimeze bite wagira ikintu tubwira ubundi ubundi bapfiki bimeze bite ubundi ukuntu bimeze baba muri ino side ya Kongo y'umuntu yo mu burasirazuba bwa Kongo hariyo abanyarwanda bariyo bahora bicwa buri munsi nyine bashinjwa yuko hari ibyitso abandi babaziza ubwoko bwabo yuko ari abatutsi batagomba kuba bari muri kiriya gihugu bagomba gutaha bagahunga bakava muri Kongo atari abakongomani ari abanyarwanda icyo kintu rero cyo kumva yuko umuntu agomba kuva ahantu hamwe akajya kuba handi bikurikije ubwoko bwe nicyo kibazo ubungubu kiri muri Kongo kandi akarere ka Afurika y'Iburasirazuba byose gahanganye nako numvishije uyu mubyeyi ajye komozaho numva ni ikintu kidasanzwe ahamagarira abana b'abakongomani b'abanyamurenge batari mu gihugu bagiye bagahunga bakaza hano mu gihugu cyo mu Rwanda bakadamarara bakababirwa mu nsengero babyina bimbereye neza bakumva yuko igihugu cyatekanye abahamagarira kuza bagasubirayo bagatanga umusanzu wabo bakabohora base bakabohora igihugu cyabo kuko ni abakongomani nabo bafite iyo bafite ayo maraso nyine n'abahamagarira icyo kintu rero nyine icyo nabasha kukubwira kuri byo n'ibindi bintu twagiye twumva whether byaba ari ukuri cyangwa ari myth ariko icyo nicyo cyo nabubwira cyo kuba hari icyo kintu cy'ubwoko burimo burishwa muri mu burasirazuba bwa Congo bazizwa yuko ari bazizwa ubwo bwoko bwabo kuko ari abatutsi bashaka kwirukanwa mu gihugu cyabo babashinze yuko ari abanyarwanda muri make ukabona yuko icyo kintu cyo kuba all right urakoze cyane reka ngushimire kandi kuri contribution yawe utanze ubutumwa bwiza dufasha umwanya uhagije muri space abantu bagana ibintu bitandukanye twatanze ibitekerezo twahereye kubipuriza birangiye tugeze kumva n'imvano y'ikibazo ese iyo mishyikirano iramutse ibaye izaba turi wongeye amenki twavuze byinshi ariko tuganira no muri space ariko subundi space kambazi ubundi tuganiriye ahangaha bitangiye impact bitanguye musaruro tuganira muri local language rurimi ngene icyo kibazo nibaza so for me ndabwira nti ntabwo umwanya mutanga upfa ubusa tekereza ko mu bantu 400 haba benshi basobanukirwa iyi ntambara bagasobanukirwa iki kibazo kandi bashobora mu byukuri kugisangiza abandi rekaze nkubwire wowe muntu uri muri space eske iyo uje ukagira byinshi umenya kuri aba bantu bari mu kagara aha kurya muri Congo abantu bajujubye banyuzana hariya bakabica babaziza bo bari eske iyo uvuye kuri iyi platform at least mu muri quartier uri uyaragaza kuganiriza abantu iki kibazo ukabwira atari ko rero nubwo turya tukaryama tukarongora bigakunda hari aha kurya hari abandi batarimo kuryama bari kwicwa bazira ko ari abatutsi bazira abo ari bo icyo kintu mujya mugikora cyangwa muraza mukaza no kuri space kujya mu kazi kanyu mubashe kugakora bigende neza nka team no sleep kwa ino one of them mwebwe ndabiza benshi muzanga ko muri board mudafite icyo gukora abandi kuko niki niki mwashyizemo ama ekutere muri mu kazi kugira ngo amasaha agende eske kambabazi iyo mufunze telefone zanyu mutari kuri telefone mukajya kuganira mu buzima bwa reality butari ubwa social media ugerageza gukora advocacy ukavuga atari ko nubwo turi ahangaha hari abantu bakeneye ubuvugizi kuko bari kwicwa kuko bitwa abatutsi cyangwa bavuga ikinyarwanda bari muri Congo ibyo bintu urabikora cyangwa uza kuri space kuko ushaka kugira ngo amasaha agere ubone gukora akazi kawe ibi ngibi byamaze kuba nka video game murazanga mukabyumva ngo twakoze iyi space nta ritandukaniye niyo kuvuga ku mabuno ya Euro de Queen wowe muntu uri muri audience niwe ndi kubwira I don't know where you are but go and ask this question wibaze iki kibazo mwumvishe audio yura mubyeyi urimo kurira urimo kurira mwamwumvishe cyane niba wumvishe ura mubyeyi what do you do my friend ura mubyeyi ari yariraga ari ku murambo w'umwana we wari umaze kwicwa wowe muri kumwe ari kurahaze urabyajya nta gushobora kuvuga ngo reka nange nkore ubutabazi nta bundi byonyine kumenya iki kibazo ko gihari ukabushobora kukibwira undi munyamahanga muturanye akakimenya bigasakuza
abantu bakunamurwaho icumu bamazwe hafi imyaka 30 bashizweho batotezwa bicwa ugiye muri Kenya usanga impunzi z'abakongomani ugiye murabizi abenshi na muri mwebwe rekanze none bo profite no kubabwiriramo murabizi mwebwe ibyago by'abandi mwabyungukiyemo kuko abenshi nabizi ko hangaha mwagiye muri ayo mahanga mwiyisa abakongomani urimo kunyumva ariko reka nkubwire ko wowe ubyagiye muri America cyangwa ahandi wagiye mu ishuri y'umukongomani cyangwa wiyisa umukongomani wagendeye kugera no kubyago by'umuntu watorongejwe mu bye ndabaza benshi muri mwebwe mu byagiyanga mwagiye muri ibyo bihugu mwagiye mwigize impunzi z'abakongomani murabizi ko ariko bimeze mwagendeye kukaga n'agahinda k'aba bantu batorongejwe mu byabo wowe byari normale waragiye wiyita umukongomani ubeshya intambara ariko rekaze nkubwire bira wagiye ukabeshya ko byakugezeho uyu mudamu wari uri kurira aracyabirimo ntabwo ashobora kuva muri ya misozi abirimo amafoto ageze ahangaha ariko wagiye wiyise umukongomani wiyise victime na n'abantu wiyitiriye ukiyita impunzi y'umukongomani ukagenda ukagera muri America you cannot even speak ku bantu wagiye ugendera mu kinyama cy'abo bantu ukagendera mu gahinda k'abandi ntimushobora ndabazi ndi kubabwira ibintu bya reality abenshi mwidekarara nk'abakongomani batotezwa mwiyitiriye koze yacu kugira ngo mubashe kubaho muri ntago muri kumva icyo kintu ariko niyo wageze warabyagiye nta no gushobora kugira ngo uzamure ijwi ryawe utabariza aba bantu ibi ndi kubabwira mushobora kuvuga ngo ibintu eske bira abantu muri Congo hari abantu byonyine we kuramuka kwe ni impuhwe z'Uwiteka kubaho kwe kugira ngo abeho baricwa my friend barasambanwa abakobwa ibi bintu tubabwira bibaho amafoto baramanika hariya nzi abantu batari munsi y'imiryango ijana babanyarwanda mwagiye muri za Amerika na za Canada no mu bindi bihugu mwagiye mwita impunzi z'abakongomani ntimuhari se niba utanahari niba utanari we uzi benshi b'abavandimwe bawe bari muri ibyo bihugu bagiye biyisaba impunzi z'abakongomani bivuze ngo ikintu gitangaje ndakubwiza abantu benshi bagiye muri iryo zina aya masaha batazi ko muri Kongo abantu bari gupfa ariko ibaze mwe mwakoresheje sinzi ntabwo nsiba muri kumva iki kintu ngo ikintu nakubwira kimwe umuvumbu uzakubaho iteka ryose niba ushobora kureba ntabwo byumvikana waragiye wiga dosiye y'akaga kari kuba ku bandi ubibyaza umusaruro uragenda ubaho reka ngusabe ikintu kimwe cya kibazo wagiye kwiyitirira ko kiri kubaho harabo kuri kubaho cyanyacyo kandi bakeneye ijwi ryawe kugira ngo ubone umuntu ntabwo bakeneye kujya hanze ntabwo bakeneye resettlement bakeneye kunamurwaho icya kindi wabeshye ko aricyo kiri kubaho kugira ngo ubone iyo resettlement you can do that birashoboka ko aya masaha ushobora gukoresha iryo jwi ukavuga uriya muntu waje witirira ikibazo cyo uri muri diaspora waje uvuga kuri impunzi y'umukongomani ukabikoresha ugakoresha iryo jwi kuri mu mwanya mwiza wo gukoresha internet ugakora uriya muntu ukamusabira kubaho ibintu ndi kukubwira ni reality y'ibintu biriho abantu mwaje nk'impunzi z'abakongomani mutari abakongomani mukajya mu bihugu bitandukanye biriya bintu mwabeshye harabo biho bya nyabo bya vrai harabatabasha none no kugira ayo mahirwe yo kubashobora kwambuka umupaka ngo bagende bajye gusaba ubwo buhungiro bagende bajye kuba nk'uko bayeho oya wowe wavuye mu gihugu cyawe uragenda ara wambara statue y'umukongomani uragenda aya masaha uri muri Amerika cyangwa mu bindi bihugu hari abandi noneho banyira ubwite bya bintu bakwandikiye ku rupapuro ukajya kubeshya baba muri reality yabyo ngabyo bakeneye ijwi ryawe nonaha kugira ngo babashe kubaho ntabwo bakeneye settlement nkawe bakeneye ko wavuga bakareka kwicwa bakagira uburenganzira mu gihugu cyabo kuko urabizi uri muri Amerika witwa umukongomani utari we kuko wavuze reality wavuze ibiri kuba kubara kuri aba bantu ariko abo bantu batumye bona resettlement ntabwo ushobora kubavugira muri akasa mutwe anyway ngayo nguko ni byinshi twavuga ntabwo twavuga ngo tubirangize ndasaba kugira ngo hagiye kubaho ndashaka kugiye kuvugana n'abantu mbasaba ikintu kimwe habeho hashtag nari imberetse ibaruwa yanditswe n'abantu bashaka kwica zira mpunzi ziri mu mujyi wa Goma hari inyuma ya Hotel Karibu ngiye kureba bashinzwe communication babiduhe hanyuma none tubishyira ngaha muze kubikora retweet nicyo izi platform zimaze izi platform za social media ntekereza ko twabaye tuzikoresha dukora advocacy yo gutabariza abacu cyangwa umuntu uwo ari we wese utitaye kuba ari we ntabwo ibingibi tubikora kuko bari ari abakongomani kandi rero dukomoka no we can do it niyo byaba ku bandi bantu azurongo umuntu wese arengana ngiyeho n'umubare w'inca bicwa muri minimare niba ari minimare twarasakuje n'abantu muri Aziya so muri ntuza turaza ngo tukavuga muri Gaza murabibona ntabwo ibi ngibi bisaba kugira ngo ufite inkomoko muri Congo ntibisa none nabonye barabifashe ngo abana batutse
ibingibi binabaye no kumundande no kumutwa no kumuhutu. We have to do the same thing kuko ntabwo ntekereza ko umuntu agomba kuba nk'uwundi, my friend. Ibingibi ntabwo bisaba kugira ngo ube wisanga ahantu muri side runaka. Ibi bintu by'amoko yanyu mwihaye mwishyiramo ngiye ibintu bindara n'isesebe, ibintu by'amoko rekanye babwiza ukuri, ibintu by'amoko mwamaze gushyize imbere mwumva ko aribyo biri priority. None se kambabaza abantu muri muri diaspora ibintu mubyumva cyane. Abazungu birwa babahinga bufuni na buhoro babakubita babatoteza babakorera racism ngo muri abanyafurika babahora uruhu. Urumva iby'uruhu bivuyeho abarabu ngo nabo ngo ntago musa ngo mufite imisatsi ngo ipfuka ngo ntago mufite imisatsi nk'iyabo bakabahinda nabo. Ibyo ngibyo tubivemo mugende mureye muri Afrika. Abagande bati ni gute murakora iki mu gihugu cyacu kumwe z'umutara abanyarwanda sizeye muri kuvyo ibyo bintu. Tugaruke tujye no mu Rwanda. None tuvuye ku ruhu tugeze ku musatsi, none namwe abantu muvuga ururimi rumwe mufite umuco umwe turi guhingana na bufuni na buhoro dupfa amazuru. Sizeye muri kuvyo iki kintu. Niyo mpamvu mbwira umuntu wari wese hano ntabwo ibingibi bisaba kugira ngo uve muri tribu runaka ngo ube uva muri komunote runaka. Ntekereza ko niba warakandagiye mu ishuri ukaba uri umuntu usobanukiwe ibi bintu by'amazuri, ibi bintu ngo byo kunyora ari biki, twakabaye tubirenga tukumva ko umuntu especially ku ba diaspora muzi reality. Niyo bazungu baduhindamo bufu abazungu tutumvikana nabo batwitabira buraka dusuzugura abarabu tugapfa ko bo bafite imisatsi miremire gera hehe murabizi mwe mu mwambara wigi murabyumva neza cyane. Tuve ku ruhu tujye ku musatsi, tuve ku musatsi tujye mu bihugu n'imipaka baducyemeje ubundi. Umugande nakubona iwaba guhinda bufuni na buhoro ibyo tubivemo n'abantu bavuga ururimi rumwe, my friend. Dupfa amazuru avamo amakamasi ibingibi wumve ngo ahanga ngo ubungu bundi kureba abantu barangaho ntuzi n'uwuri we wasanga naso ntuzi uwuri we wasanga n'uri gupfa wenda baso bavukana yaragiye gutya badore ko mukunda gutembera mukora n'igitsina kubi wasanga bari gupfa mufitanye n'isano we nta nibyuzi ariko ko bamaze kugwa identity we ngo ngunguru umuhutu cyangwa uri umutwa cyangwa uri umukabira changa urumva ko bitakureba kwanga ko ibyo bintu bibaho, kwanga ko ibyo bintu bikomeza ko abantu bagatotezwa bazira bari bo. You cannot do that. So icyo nababwira kimwe rero reka nkubwire ngo wowe ugifite imyumvire nk'iyo ngiyo ukumva ko ibi ngibi bitakureba kwamagana ibi bintu, reka nkubwire ngo umutwe gwo mwavu uri ikiwerewere. Njyewe Fomi ntekereza ko ibi ngibi ntabwo tugomba kureba ngo abantu no twamagane ubwicwanyi bukorerwa ikiremwa muntu azira uko yavutse. Ariko uzi kukwica ukabyuka mu gitondo ntiwahisemo kuba uriwe muntu akabyuka mu gitondo akagwigisha uruhindu. Ibi ngibi twabyamagana tutitaye kuba biri gukorerwa, twitaye ko ari abantu kandi tugomba kubyamagana. Njyo bana misi kwekana kabira niyo mpamvu ubona ngiye singira ubwoko muzarebe muza niyo mpamvu ureba abantu banyita kabira cyangwa urimo kumva. Icyo ngiyewe ndeba ni ukwamagana ikibi gikorerwa ikiremwa muntu kandi ntegereza ko ibintu tugomba niko buri muntu wese yakabaye abikora. Aha njyo vile ginsi biko twaganiye umwanya muremure gahunda nuko imeze. Ura mubyeyi abahaye message, ura mubyeyi umunyamurenge abahaye message iri clear. Niba wayumvishwa ufite umutima nama, niba ira message itagukoze ku mutima ngakubwire kuri pozompo nta mutima ugiranye n'uburaho ngaho uri umwasama. Ariko niba ufite umutima nama wakabaye wumva ko ibi bintu ubigize umukoro wawe urimo kunyumva ndangize space mbwira ko abanyarwanda bazungurije umutwe ngiye ntaga bira ibintu byanjye muri guselebura muri guselebura ngo mipaka yanjye irafunzwe bivuze ko muri ba selfish ntago mushaka kureba iri kubera kurya imipaka. None se muraselebura iki murishimye ngo murarinzwe ariko abicwa mu izina ryanyu cyangwa abicwa bazira ko President Kagame yabisobanuye neza, my friend. President bisobanuye neza aravuga ngo abatutsi b'abakongomani bava muri Noru Kivu bicwa bazira karengane ngo barashaka kuboherereza Kagame kuko ari umututsi. Iyo statement yayikoze neza. None wowe uranga urimo guselebura. Mbere yuko uselebura ndagusaba uvanemo izo nkweto zawe zifite umutekano, wambare inkweto z'umukongomani w'umututsi uri kwicwa uzira uwo ari we. My friend, mu minsi ishize mikejo bundi kugira ngo umunyamurenge aboneka aho ngayo kurya byabaga ngombwa ko bayitegera indege kugira ngo igere mu Minembwe. Ntabwo muri kumva ubwo buzima. Kugira ngo umuntu aboneka aho ngayo kurya bikaba ngombwa ko bayitegera indege. Ntabwo mushobora kubyumva. Ni muri 10 kilometre, si ku mupaka. Ariko niba abantu bashobora kuba muri ubwo buzima, mwebwe ibi bikaba ari bishya mu matwi yanyu hano. Ari mwebwe mwabakabaye mufite izi information bitewe n'amateka y'ejo bundi akiri ibisebe ataraba inkovu.
reka nkubwire ko mwabumaze mwaba mwijuse vuba iki kintu mwakabaye mu cyumva cyane no kurusha n'abara barakiri kubaho kuko mwebwe mwabinyuzemo muzi uburemere bwabyo so reka mabwire ngo ni byiza guselebura ko mufite umutekano wivugiramo ni byiza ko muselebura the good speech iyo kubizeza umutekano ariko mbibutse ko hakurya abantu inkweto zirabarya cyane kuko ntago bafite ubwinyagamburiro barimo kubacura bufuni na buhoro mubonye ko mu mujyi wa Goma hari abantu batangaje kundi batabavana muri iyo nkambi bari bubatwikiremo nti mubibonye singiri ritangazo babisonye mu kinyarwanda nti barisobanuye so iki ni uyu ni umukoro wa buri wese wo kumva ko agomba guhaguruka akarwanya iyi ngengabitekerezo n'ubwicanyi bukorerwa abantu bazira amazuru yabo bazira abo aribo iyi message n'utabikora ukumva ko wowe bitakureba ubwo nyine ugende uvumwe nta kindi nabikoraho nakubwira ngo iki ari kureka nkubwire ko niba uri umuntu ufite umutima nama mu kinyejana muri 2023 this is your duty yo kugira ikintu ukora kubirwanya hanyuma niba mu Rwanda duhafite icyitwa ndi umunyarwanda kikakubera inzira nzima yo gupreachinga this stuff yo kuvuga ati twebwe turi twarwanye iki kintu turakirwanya nta moko tugira dukoresha ndi umunyarwanda niyo mpamvu namwe tusaba ko ibi bintu byahagarara abantu nibice bazira abo aribo that is it nuko bimeze reka babwire ngo ndabakunda ariko mbatinya kubi iyo mbabonye muri aha ngaha musa nkaho ibintu bitabareba mukabyita ngo ni ibintu bya politique iyi ni politique yihe uretse ko kuba muri abanebwe iyi ni politique ubu ngubu kwamagana ubwicanyi bukorerwa umuntu azira uwo ari we bihindutse politique nta politique iri muri ibi ngibi my friend reka nkubwize ukuri ko abantu bapfa bica abana bari mu nda bakica umwana utaramenya kugenda bakicira umukecu ufite imyaka 90 uwo ngo ari muri politique muko hapa tu mwe mwabibonesheje amaso yanyu ntago mushobora kuvuga ati iyi si politique kamaze ikintu kimwe abantu bacecetse 94 batavuze hapfuye abantu bari muri politique cyangwa bavuze nkuko turi kuvuga cyangwa nibiragi byarapfuye ndashaka kubaza impumyi izi ubwoko bwayo bagera ku mpumyi bakayica abantu bica n'ikigoryi ikigoryi kiza ubwoko bwacyo so ibi bintu by'ubwoko mu by'ukuri umuntu adashobora kubyamagana ufite indwara ufite disorder muri wowe so let's stand up together twamagana ibi bintu tutitaye kubo turi bo utitaye ku bwoko bwawe ngo ngo baguhaye mbye ntegeza ko ari n'uwerewere ibyo bintu tubirambike hasi twamagane abantu babane umuntu afite uburenganzira bwo kubaho nkundi urimo kunyumva so ariko ibi ngibi ntabwo tujye tubikora turagenda tukizirikira ku bintu navuga by'ubujiji bukabije bwo kwizirikira ku kintu cy'ubwoko ubwoko my friend abazungu baraduhinga bufuni na buhoro nitwumvikana no bari racisme y'uruhu none dupfe ngo ubwoko ngo wowe ngo uruyu nanjye nduyu dufite uruhu rumwe dufite umuco umwe dusangiye ibibazo dusangiye ubutire dusangiye iterambere rike abantu bakamarana gutya so for me ndakubwiza ukuri wowe muntu ubyumva ugaceceka ufite ikibazo gikomeye anyway so ngayo nguko ndumva ntafite byinshi byo kongera kuri ibi ariko reka mbabwiza ukuri nibirebire ibi bintu tubimaze mu imyaka na yindi twe turabizi tubimaze mu gihe kirekire turi ingaruka y'ibi bibazo ku bantu batabizi ariyo mpamvu ngiyewe navuze ngo of course nitugaruka muri deep y'iki kibazo nituza muri deep y'ibi bibazo biraza bituzane bitugeze tukavuga se bizarangira bite twabisobanuye cyane uburyo bizarangira hazabaho ibiganiro niko tubitekereza for me ngiye ndifuza ko iyi ntambara yaba kuko iyi ntambara nitaba at least ngo irangire habonetse ibisubizo ibiganiro bigiye kuza bize nk'ibyabanje n'ibindi ibiganiro bize bagende haganira ibihugu hanyuma koze n'abantu bamaze igihe kirekire barimo kwicwa abandi ibi bintu koze yawe ntekereza ko bazayihereza 1% niyo 1% sinzi ko inabaho bajugunye ari abashyire munsi y'inkweto nuko abaperezida baze muri ibyo bihugu byanyu mubakire abakibugande babakire bajye mu Rwanda mubakire uko muri kumanika aya mafoto y'ibipuriza niko muzamanika amafoto kuko mwamanitse ya Museveni bafunguye imipaka njyewe ndanga kugira ngo babwize ukuri ko naje gusanga no kutabwize ukuri mudakanguka urimo kunyumva so perezida yabivuze neza aravuga ngo ni ukwirwanira abantu mukomoka muri Congo muri kwica reka babwize ukuri ko nta muntu ufite ubutabazi mwenda kubona buvuye hakurya y'umupaka
ni hagati yacu tukihingamo solution y'ibibazo byacu bitari ibyo niba mutegereje ko ibihugu bizaza kugira nta solution izava hakurya y'imipaka my friend hari ibyo batavuga bavuze ko the solution iri mu maboko yanyu ibi bintu muzeti torutarimana narabimubajije mubaza ngo ko uri kutubwira niki twakora arambwira ati solution iri mu maboko y'abakongomani ku giti cyabo nibazishakira ibisubizo so ibihugu bizongera biganire bigirana imihahirane byongere bibabashere ishushu mwebwe bazakomeza kubahinga bufuni na buhoro icyo nababwira kimwe ibi nge nari profesi ntambara ko bakomeza kwesurana ngiye kwesurana ku bihugu bye byari binshimishije ko kwesurana tiliste baza bagatikurana wenda amasasu yaba kumvikana kuko yacu ntiyumvikana imbunda zacu turasha bagira ngo ntabwo zirasa amasasu turarasa ariko ijwi ryacu ubundi amasasu ajyana n'ijwi ubundi umuntu ararasa kugira ngo icyavuga cyumvikane ariko twe turarasa ariko twe twavu ijwi rikakomeza kuba nk'ifiri munsi y'inyanja urimo kunyumva so rero kuvuga ngo nge nshaka intambara ntabwo ariko nshaka ko ibintu bisakuza ariko iyi ntambara atlist ibaye byaturika bikagerera byazajya kugaruka gusubira inyuma natwe yose cyumvikana wenda amasasu yabo yajyana n'ijwi ryabo bikumvikana ariko twebwe turarasa amasasu yacu akagenda akagera kure ijwi bakomeza kutugira ibiragi koze yacu ntiyumvikane ni izihe mbaraga ziri inyuma yo kutumvikana kwa koze yacu abantu bapfa bakaribwa imbere y'amakamera ariko ntibyumvikane ibingibi ntabwo ushaka kuvuga so for me ndabizi ibi bigiye kuba inkundura abantu bagenda hari abajye muri izo nama ashaka ibihugu bajya nibaja South Africa bajya he ibi bihugu bi big fish baze binjiremo baganire urumva uko mwamanitse bino bipuriza muri guseka n'izi nkundura n'izi njanga amazi iminsi mumanika niko muzamanika abaprezida baje mu gihugu baje bamaze kwiyunga that's the reality iyo niyo politiki ariko ibyo ngibyo mu byibuke ko bibaye hari koze cyangwa hari imbarutso y'ibi bintu ni abantu bicwa mu karere hari muri Est Congo n'aya masaha kandi muri ibyo biganiro eske nkibaza nti iyo mbarutso koze yabo n'ikibazo cyabo kizagaragara kuri ayo meza y'ibyo biganiro ibyo bihugu byamaze bigiye kuganira urimo kunyumva byabaye rimwe kabiri gatatu